Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma ndabazuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu amen tuganire ku ijambo ry'Imana tubona mu Bakorinto ba mbere hano igice cya 10 umurongo wa 12 ariko ndasoma yego uwo ngo gusa haravuga ngo nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa Ndiye jambo tugiye kuvuga nonaha Imana impaye ni ijambo ryiza cyane kandi rigenewe abakijijwe kuko ntawugwa yicaye ntawugwa ahagaze ntawugwa agenda byose ntawugwa ataryamye iri ni ijambo rero Pawulo yandikiye Abakorinto abahwitura ababwira ati nyaboneka murabe maso hari umuntu umwe w'umufilozofe ariko si ntabwo nshaka kuvuga ko mbishingiyeho cyane ariko ni umufilozofe ni umuntu uzi ubwenge cyane muri icyo gihe cye yabwiye yavuze ko ngo nubona ibintu bimeze neza cyane mu buzima bwawe ujye ugira ubwoba kuko bishobora gukurikirwa nako yahamyaga ko bikurikirwa n'ikintu kitari cyiza nanone akavuga ko nubona ibintu bimeze nabi mu buzima bwawe ujye wishima kuko habagiye kuza ikintu cyiza gisimbura ibyo bibi uri gucamo ariko ubwo ni ntabwo ari ijambo ry'Imana ni umunyabwenge gusa bivuze gutyo ariko aha ngaha Pawulo yavuze nawe ati si ibyo yavugaga nk'uko mbibabwiye nonaha yavuze ati nyaboneka uwibwira ko ahagaze uwibwira ko ahagaze mu gakiza uwibwira ko ahagaze neza mu by'umwuka uwibwira ko ahagaze neza mu bintu by'Imana uwibwira ko ahagaze neza mu murimo w'Imana uwibwira ko ahagaze neza mu gukizwa kwe agire gute yirinde atagwa mubaho Pawulo yabonaga ko umuntu ashobora kuba ahagaze neza ntabe maso akibwira ko kuba ahagaze neza gusa ni ibintu byikoze birimo kugenda byikora automatique mu buzima no mu mwuka reka da kuba ahagaze neza mu gakiza bisaba ko Imana igushyigikira kandi nawe buri munsi buri mwanya ukaba ugenda wirinda kugwa mu byaha kuko urangaye gato wamera nk'abandi ubayeho mu buzima budasenga Imana ukanabirengeje nk'icyumweru cyose udasenga ukanabirengeje icyumweru cyose udasoma ijambo ry'Imana uramutse wibutse ko utarimo kubikora gutyo nk'uko ndi kubivuga ushatse wagira ubwoba ugahita ufata Bibiliya ugasoma ugahita ushaka umwanya wo gusenga ukajya imbere y'Imana ukaba hafi y'Imana kuko burya kugwa ntabwo umuntu agwa gutya mu kanya gato gutya ngo yikubite hasi kugwa bigenda biza gake gake ariko umuntu ntabyiteho intege nke zikaza ntuziteho mbese ukagenda burya abantu babona ko waguye waraguye kera ntawe abantu babona aguye gutya ngo araguye burya habashize igihe yabimenya atabimenya ariko gitegereza ko babibona agenda agwa gake gake ntabyiteho satani ntatuma bitekerezaho satani ntatume wumva ko kudasenga ari ikibazo Satani ntatume wumva ko kudasoma ijambo ry'Imana gufata Bibiliya usoma ijambo ry'Imana Satani agatuma ntatume wumva ko ari ikibazo hari abantu baba mu buzima badasoma ijambo ry'Imana ukaba ufite Bibiliya mu nzu utagiye usoma ukaba uryama udasenze ukabyuka udasenze ukarya udasenze Imana yakora yagukorera igitangaza ntushime ntunasenge nyine gushima Imana ibyo byose bigenda bikugabanyiriza imbaraga ntubimenye yenda noneho amaherezo ukazagira gutyo ukabona ubuye mu cyaha yenda sanatangira twa duto duto ariko nabwo tugenda dukura kubona n'ibindi ntiwabikoze ubwo Pawulo aravuga ati uwibwira ko ahagaze
agire gute yirinde atagwa iri jambo dusoma mu kanya navuye ntese ubundi hano baratse ngo uwibwira ko atagwa uwibwira ko ahagaze ntabwo ari wowe babwira ko ahagaze nuwibwira ko ahagaze ushaka kwibwira ko ahagaze ariko abandi babatse nubwo yibwira ko ahagaze ariko ntabwo ahagaze rwose uko tubibona uburyo hari ukuntu ushobora kwibona wowe hari n'uko abantu bakubona wowe ushobora kwibwira ko uhagaze ariko abandi babona udahagaze uretse ko nabona abantu bashobora kwibeshya none ushobora kwibwira ko uhagaze abantu bakubona udahagaze kandi uhagaze kuko abantu bashobora guca imanza bakakwibeshyaho wowe ukumva uhagaze n'imana yawe ikabona uhagaze ariko abantu bakabona kudahagaze yenda babikora babigenegagije bagira ngo baguca intege gusa babikora kubera ishyari cyangwa iki abantu bagafata umwanzuro y'uko udahagaze kandi mu by'ukuri uhagaze ariko none aha ngaha icyo ushaka kuvuga uyu muntu we pari mu kuvuga hano ni uwibwira ko ahagaze si uwo babwira ko ahagaze ahubwo ni uwibwira ko ahagaze ubwo rero umuntu wibwira ko ahagaze mu mutima wawe ukumva ko uhagaze mu mutima wawe ukumva ko ibintu bimeze neza hagati yawe n'imana mu mutima wawe ukumva ko uri gukora umurimo w'imana neza nk'uko ugomba kuwukora nyine mu mutima wawe ukumva yuko ibintu biri kugenda neza hagati yawe n'imana ukabona ubyumva gutyo koko n'ubutitaye no ku bandi yenda uko babibona ukaba ubyumva gutyo ukaba wibwira ko uhagaze ukaba ubifiringa gutyo ari nabyo koko ukora attention wirinda kugira ngo utazagira igihe ugwa kuko n'ubundi hagwa wari uhagaze ubuzima bwa Kristo ni ubuzima busaba ko umuntu aba maso impamvu agomba kuba maso ni iyihe ni uko dufite umwanzi utugendaho kandi we uri maso satani nubwo yaciwe mu ijuru ariko ari maso mu gukora ubugome gukora ibintu bibi satani aba ari maso kugira ngo aguhemukire none ariko tugakora ikosa ryo gusinzira kandi uturwanya we ari maso Paul aravuga ati nyamuneka uwibwira ko ahagaze mwikwibwira ko muhagaze ngo murekeraho ahubwo mwirinde mutagwa niho Paul mbese yari yavuze ati bashobora kuba bibwira ko badafite umwanzi bashobora kuba bibwira ko ibintu byo gukizwa ari ibintu byoroshye reka mbibutse bahagaze neza koko ariko birinde batagwa batazabona baguye yenda satani abibye umugono cyangwa se kubera impamvu zitandukanye bakabona baguye Pawulo asa nk'ubahwituye nk'ubibutsa ati ndabizi mwabakore ntumwe sindi kubagaya rwose muribwira ko muhagaze ariko mwirinde mutagwa mukuru ko mbese mube maso igihe cyose mwibuke ko mufite satani ubarwanya mwibuke ko mufite isi ibarwanya iyo mutuvuga isi tuba tuvuga abantu mwibuke ko mufite umubiri ubarwanya mwibuke ko mufite abanzi ubundi abanzi b'abantu b'umuntu ni batatu umwanzi wa mbere ni satani wa kabiri ni isi cyangwa se abantu wa gatatu n'umubiri abo banzi rero bahora bahiga umuntu none iyo uri maso rero uhangana na satani biri maso uhangana n'isi biri maso uhangana n'umubiri iyo usinziriye satani arakubasha iyo usinziriye isi irakubasha ubwo ni abantu irakubasha ubwo ni abantu uvuga iyo usinziriye umubiri urakubasha iyo usinziriye mu by'umwuka ubwo nibyo nshaka kuvuga Pawulo ari kuvuga ati nyamuneka uwibwira ko ahagaze urumva harimo n'akantu ko kumushima kuko ati harimo abantu bahagaze ndabizi mu bakorinto muri mwe uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa yabagize ibyago kuba uhagaze uyu munsi ejo ukagwa kuba uhagaze uyu munsi ejo bundi ukaba waguye kuba uhagaze uyu munsi ukwezi gutaha ukaba waguye guhagarara kwawe kuri uyu munsi uba uguteshe agaciro Pawulo ati nyamuneka mube maso mwirinde kwirinda ni ukuba maso ni ukuba ukanuye kugira ngo uhangane n'ibyo byose birwanya umuntu ukijijwe satani n'isi n'umubiri ibyo byose ni ukubihangana nabyo bisaba kuba maso kuko byo ntibyicaye byo ntibisinziza ntibihumiriza biba bikanuye bishaka kutugirira nabi igihe cyose iri jambo ry'imana rero rije uyu mwanya ni ijambo rigenewe abantu bakijijwe uyu munsi urahagaze urumva bimeze neza ni amen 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 ni byiza cyane ariko attention wihugiramo kumva ko uhagaze neza uyu munsi ngo usinzire
bamaso mwirinde mutagwa nubwo muhagaze mwirinde mutagwa ko kugwa nta kugwa wewe wese arangaye yagwa kugwa ntago bigenewe umuntu uyu n'uyu nta muntu ufite ikimenyetso kugahanga cyuko azagwa mubakijijwe ahubwo ni ikintu gishobora kuba ku muntu wese aramutse atabaye maso ngo tube maso kugira ngo igihe abanzi baduhagurukiye igihe satani yaduhagurukiye igihe yaduhagurukiye igihe umubiri waduhagurukiye tube maso kugira ngo tutagwa tube maso kuba maso rero nge bibiri banga iyo mwakoresha rwose cyane kuba maso ntuzabone werengeje iminsi nkingaya cyangwa se icyumweru cyose udasoma bibiliya burya kugwa bitangira mu kudasoma ijambo ry'Imana ubugize ijambo ry'Imana iki si igitabo iri ni ijambo ry'Imana nubona udasoma ijambo ry'Imana uzamenya ko kugwa biri mu kugenda bigusatira kuko usoma ijambo ry'Imana nubona turisoma ntuzegye turi ibicucu nuko tuzi yuko mu gusoma ijambo ry'Imana harimo ibanga kuko ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo nkuko turya buri munsi dukwiye no kurya ijambo ry'Imana buri munsi ukubona urya ifiriti buri munsi ukubona urya inyama buri munsi ukubona icyayi buri munsi ukubona amazi ahagije buri munsi burya n'ijambo ry'Imana niko bikwiye kugenda kwe gushaka uburyo usoma ijambo ry'Imana kenshi aha harimo ibanga muri iki gitabo kandi muri iki gitabo niba ni ijambo ry'Imana tubukibona nk'igitabo ariko ni ijambo ry'Imana mujye muri ijambo ry'Imana kenshi ntuzasuzugure gusoma bibiliya ngo uvuge ngo ni bya bindi bavuga ntabwo gusoma ijambo ry'Imana ari ukuba igicucu ntabwo ari ukwibeshya si no gutunganya harimo ibanga ikindi gusenga ntuzabeho mu buzima budasenga Imana burya nawe udasenze nubwo uhagaze waba nk'abandi bose burya gusenga harimo ibanga Satani kina kwa nangu kwa nangu kusenga singonga. Hako wewe kusenga, unu fati ngonga wewe. Wisenga. Satani na batu kwenye gabri jengo, wisenga. Unu wana kuna niwese. Uwe kwenye shifute, wisenga. Uwe kukwana kazi kagoranye, wisenga jambo liye mana. Unu wana seko, nani wewe utafitu mganya. Uvita masomo, hafe wisenga jambo liye mana, hafe wisenga. Bujo Satani, agarushi la mungo, mjemona, abana barwaye bwaki cyangwa se umuntu atarya agenda ashyiramo imbaraga buhoro buhoro kugeza naho ahubwo wamuhane ibyo kurya ntabacyo kubirya burya satani nawe agenda atumaramo imbaraga gake kugeza aho wumvira ibyo imana iri kubihiye kudashaka kurikoraho rwose nyaboneka bibiliya mu ijyana iri ugasanga bibiliya y'umuntu yagiye ivumbi kubera kutayisoma kubera ko irakubihiye urumva bibiliya gusoma bibiliya urumva bikubihiye ubwo nuvuga ngo satani yakunyujije nk'imbaraga nyi zose usigaye ubona ubihiwe n'ijambo ry'Imana numva wiye ubihiwe no gusoma ijambo ry'Imana burya uzaba ugeze kure ni hande nk'indwaye bwaki cyangwa se umuntu utari maze igihe atari yarashonje cyane umuhaye ibiryo byinshi umuhaye ibiryo nta napita bagifite igihe niko ntekereza cyangwa se badashaka no kurya kandi ashonje ahubwo cyane ari bubikeneye kubera ko yatinze kurya yuteze gusoma ijambo ry'Imana bigira ngo uvuta rishaka kumva ryanze iyo maze igihe udasenga wumva gusenga ari umutwaro munini cyane bati ngaho sente baba da ntabwo ushaka gusenga bati nuzi ufite amasengesho ugashaka gahunda yindi kuko bigeze bikubiye birabishye kuko uyu maze igihe udasenga gusenga biba umutwaro uri kubihunga kuko nawe si wowe nyine nta bushake bugikurimo bwo gusenga kuko nyine byakamutse Pawulo aravuga ngo wowe wumva ko uhagaze wowe wibwira ko uhagaze ugire gute wirinde utagira gute utagwa dusenga Imana Mwami Yesu dushoboze abahagaze twirinde twe kugwa dusome ijambo ryawe dusenge kandi dusabe imbaraga zo kunesha ibyaha tube mu buzima bwo gukiranuka dushobojwe nawe Yesu kuko Filipi 3:14 aravuga ngo ushoboka byose na Kristo umpa imbaraga umuntu wese ushaka imbaraga za Yesu Yesu agazitanga mwami Yesu tanga imbaraga ku bantu bose bazishaka baryoherwe n'ijambo ryawe baryoherwe no gusenga bagira imbaraga zo kunesha ibyaha bakizwe birinde batagwa nk'uko Pawulo yabivuze mu izina rya Yesu no byambaje amen Yesu niwe shuti yacu
n'abaroni byaha katwuzuzana sire.